keza karame papa urimo urabitsinda zata ukumbuye kurya iki umutanzaniya ngakumbuye kurya umutanzaniya umutanzaniya kabisa rwose ubwo ningerayo icyo ndaganiriza bwa mbere ni ifoke ni ifoke zata niri buhure nayo bwa mbere cyane twumve ko ari wo mwanya tubonye wo kuzuza bya bindi tutujuje turi ku ishuri kugira ngo tuzagarukane amaraso mashya n'abarimu badutinye burya nakiryoha ngo kuzuza umwarimu kuzuza umwarimu nicyo kintu kiryo iyo guhamaga avuga ngo very good kabisa felicitation none ishuri naryo rikakongera amashyi niyo neza ndetse uba wumva unanyuzwe wabaye umusore hahandi uhitushima mu bwanwa kandi utarawumera nageze kugiye kumbesha k'ubufite ariko mu minsi iri imbere ubivuta riri kugenda rikora reaction mu mubiri mu minsi iri imbere noneho umwogosha azajya ashyira amafaranga ari hejuru abariyemo n'ubwa yewe aho rwose sinkubeshye buri umuntu akubwiye ngo n'umwana avuye ku muhanda ugira amakenga uravuga uti ese buriya yaba afite ya mico dusanzwe tubona ku muhanda y'abana b'inzererezi ariko ngiye mu buhamya natangira uyu muhungu wanjye nasanze ari umwana navuga ngo Yesu yagendereye arahinduka sanga ni umwana ufite intego mufasha kugera kuri iyo ntego kandi nizera yuko nayo azanayigeraho uyu muhungu wanjye ni pasteur ni pasteur urumva abana 800 bamugiriye icyizere akaba umwe mu bahagarariye groupe protesta akajya imbere akatubwiriza tukihana ba bana twari dufite bafite imico mibi bagahinduka ni pasteur ahubwo bizamuhame amvana rwaye gembwe cy'igitangira tugifata report nabizi mwakoze ingendo nyinshi muza kumfata ni ibintu byari bigoye ko buriya iyi Imana ibirimo nanone biremera papa naragarutse njya mu bihe by'amagi niko nabyita byo gukora amatest urumva sinari nize kino gembwe ariko byanzuye kunze iyo umuntu yizeye Yesu ntago yamuhemukira Yesu ahita muremera rero nayo ninjiye mu mateste Yesu ahita nandemera ndabitsinda mva muri teste njya muri egizami nabwo urumva byari igihe cy'amakuba ariko iyo wambaye ukwizera naho byose biremera icyo nkubwiye cyo gira amatsiko kuri biroti uzaza niyakanga yake ni rimwe nkuko ni rimwe ni rimwe ni gembwe cyaka ni rimwe si yarabacanze yarabakaranze kugera mu nzi imana hagera uko nabaye muraka bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka tubahaye ikaze kuri cano Inzahuke inyura ijambo ry'Imana ubuhamya amateka agiye atandukanye murabizi rero ko famille Pasteur Theogene irimo abana abajene bagiye batandukanye twahujwe n'amateka muri abo rero twagiye duhuzwa n'amateka ariko Kristo akabyemera kugira ngo aduhe imbaraga tugende tubafasha komora ibikomere byo bigiye bitandukanye bagiye bakomereka harimo abakomerekejwe n'amateka harimo abakomerekejwe n'imiryango harimo abakomerekejwe n'isi igihukabyo muri rusange muri urwo rwego rero mu bana benshi Imana yaduhaye murabizi ko harimo umujene witwa Fidele ayanda arabibwirira tumusanze akaye keza mwamonye ni keza rero n'ubundi tuvugiye kumutora ku kigo twamusanze ku kigo dushatse kumuganiriza ari ku ishuri kugira ngo atubwire ibihe byiza byiwe ku ishuri uko abamerewe ese kuba yarasubiye mu ishuri yabyakiriye ate no kumuganiriza tukabona amarangamutima ye yose ari ku ishuri keza karame papa urimo urabitsinda zata ukumbuye kurya iki umutanzaniya ngakumbuye kurya umutanzaniya umutanzaniya kabisa rwose ubwo ningerayo icyo ndaganiriza bwa mbere ni ifoke ni ifoke niri buhure nayo bwa mbere cyane ya uraje uje kwiga iki gihembwe uyituhuriramo n'uburwayi ugaruka mu rugo uje kwivuza ariko hamwe no gusenga Imana urakira ugaruka ku ishuri ugarutse ku ishuri amasomo byaragenze se wabyakiriye ute amasomo niba waratsinze okay ni ibintu byari bigoye urumva narwaye gembwe cy'igitangira tugifata report nabizi mwakoze ingendo nyinshi muza kumfata ni ibintu byari bigoye ko buri
buriya iyi Imana ibirimo nanone biremera papa naragarutse okay njya mu bihe by'amagi niko nabyita byo gukora amatest urumva sinari nize kino gihembwe ariko byanzu bikunze iyo umuntu yizeye Yesu nago yamwemukira Yesu ahita muremera rero nayo ninjiye mu mateste Yesu ahita nandemera ndabitsinda mva muri teste njya muri egizami nabwo urumva byari igihe cy'amakuba ariko iyo wambaye ukwizera naho byose biremera icyo nkubwiye cyo gira amatsiko kuri biroti uzazaniye kangahe ke ni rimwe nkuko ni rimwe ni gihembwe cyaka ni rimwe nabwo cyane n'ameza biro amaze atari cyane yewe urumva butaturira mu mibare gira amatsiko ariko nange abo wasize amaprovisoire bayamereye nabi n'amaperime eh imana ishimwe rwose urumva ko mu rugo ari umugisha ni haleluya 12 zingana nk'intumwa za Yesu iyo imana ishimwe cyane rwose imana ishimwe imana ni ishimwe eh ikindi ngira ngo keza kuburi kwishuri iriya myaka ibiri yose utiga uri kumuhanda ukaburi kwishuri nishimwe ringana gute ubishima imana mu buryo bungana gute urumva nungukiyemo ibintu byinshi buriya buzima bwo ni amateka ni ibikomere nageragaho nabyibuka nkaganya ariko ntago nyiganya ntago nyirira kubera ko iyo ngiye kwibuka amateka mabi nanyuzemo ibyiza ndimo bihita bisa nk'ibiyatwikira ubwo nkisekera ni ibyishimo rero ku mutima wanjye byandenze iyo umuntu aje ku ishuri banamujyanye mu modoka hari igihe yicaraga n'amaguru ubu ngiye no gusubira mu rugo mu modoka ariko Imana igira neza bakoraga ibirometero bingana gute n'amahanga harya ngo mwabyitaga kugira gute hariya se twakoreshaga futu express ngo ngiki futu express cyangwa mu kinyarwanda cyiza gitsi express none ubusigaye ujya kwishuri none ubusigaye ngenda muri vewit ibaze Naryo nishimwe rirenze kuri ine. Sinabona uko nshima Imana ariko nshimira n'Imana ko nungutse agakiza papa. Ubu ndi umuhungu umusore uri muri Yesu wakijijwe ahubwo nawe urumva ikigiye guhita ukurikiza. Hano ku kigo muri mukora w'Imana nubu. Urumva noneho ubu mu minsi iri imbere banamenyaho amavuta sinkitwa keza gusa ahubwo nsigaye nitwa Pasteur. Pasteur uri kubona umusaruro w'abakizwa cyane iyo umwaje n'ejo hakaza undi biba biri kwiyongera bivuga ngo umurimo wa papa Theogene nawe cyane rwose ubu noneho turajya tujya n'inama y'ukuntu byagiye n'umurimo w'imana cyane sirashize no kure keza hari abana wasize ku muhanda cyangwa bari mu bipangu bakoresha ibiyobyabwenge nk'ibyo wakoreshaga ugasanga amahirwe yabo barayapfusha ubusa wewe nicyo wababwira muri aka kanya okay icyo nababwira haracyariho ibyiringiro bikumva ko basigaye nyuma cyangwa ubwo buzima bazaburereshe ibiyobyabwenge ijambo nababwira rya mbere ni uguhinduka muri iyo ushaka kugera ku kintu cyiza hari icyo wigomwa iyo urabizi natwe twakoresheje ibiyobyabwenge uri muri biyobyabwenge uri kubinywa uburi mu yindi se itwikiriyeho ikintu ku buryo utarebejo hazaza hawe ngo hategure ariko icyo nshaka kubabwira nanjye nyiri muri iriya sinumvaga ko bitashoboka ariko ubu buzima ndimo noneho niyo wambwira ngo nsubire kunywa ibiyobyabwenge sinabyemera icyo nababwira rero barebe iyi ndi iri kuza barebe iki gishongore iyi mvugo noneho ntago nyiranda nabo bahinduke baze twigire muri Yesu dukorera Imana tuba abasore babereye u Rwanda kandi bazageza ku Rwanda ku byiza gusa Imana ishimwe cyane hinduke rwose papa ubu ngubu amavakansi agiye ko yatangiye abana bagiye gusubira mu miryango kandi abo bana niho bagenda ugasanga mu mavakansi niho bari kwangirikira ni ubuhe butumwa wabaha muri aka kanya abana baje mu miryango bavuye ku mashuri icya mbere nabaha buriya ikintu gituma umuntu ajya mu ngeso mbi ni uko mu buzima bwe nta plan agira twe tubanze tugira action plan tubanze dupange se ko ngiye kuva ku ishuri mu kiruhuko nzakora iki none izi plan dupanga ariko ntituzipange ku bwacu tugende twereke n'ababyeyi ibyo twapanze niturangiza muri iki kiruhuko tube concentration mu masomo twiga twere kugerayo ngo twumve ko ishuri twaryibagiwe hari amaduvari twagiye duhabwa n'abarezi n'ikigo muri rusange hari ibyo tuzakora mu
ikiruhuko twumve ko ari wo mwanya tubonye wo kuzuza bya bindi tutujuje turi ku ishuri kugira ngo tuzagarukana amaraso mashya n'abarimu badutinye burya nakiryoha ngo kuzuza umwarimu kuzuza umwarimu nicyo kintu kiryo yego hamagara avuga ngo very good kabisa felicitation none ishuri naryo rikakongera amashyi niyo neza ndetse uba wumva unanyuzwe wabaye umusore hahandi uhitushima mu bwanwa kandi utarahumira nageze kugiye kumbesha k'ubufite ariko mu minsi iri imbere ubivuta riri kugenda rikora reaction mu mubiri mu minsi iri imbere noneho umwogosha azajya ashyiraho amafaranga ari hejuru abariyemo n'ubwana keza muri vacances ndumva ashaka kujyana ibyumba hahandi wakataga uzabwira iki cyangwa wakwitegeye hariya ikintu cya mbere nzababwira nago nzababwira nago nzagaruka ku bibi nahuye nabyo ahubwo nzavuga ibi ariko mbisegura ibyiza nahuye nabyo nyuma nkikimara gukoresha ijambo bita guhinduka nabona bagenzi banjye twagiye dukorana hari abana benshi bakiri ku mubumbe bakiri ku gihiga igihiga nyine ni wa mufuka baca iyo umwako bagacujya mbiro 200 urumva nyine kuwikorera ni hatari barawuca bagapangamo imyenda ukayikorera hari ukuntu kugera ku mutwe imvura ikabiraguye ni wayitura ryaremye imvura irayikubita ukwikubita biremera biremera uyigeza ku modoka ewana umutwe watangiye kuza hano ni ubuhe butumwa waha mama wawe ukubyara ubutumwa naha mama niyishima seke ashimira imana ko yabyaye neza amen yiganya yiganya kuko icyo ndi gukorera nuko nanjye nazabona mama rwose ameze neza yambara kaberwa twajya tunahagararana tugaterarira tukaba ati imana yagize neza kabisa rwose tugize n'amahirwe menshi yo kubana n'umurezi umufite ubwo namuhagurukanaga nkamujyana ku kigo baranyakiriye baduhishuri cyambere dushimiye iki kigo cyisumba inyamagabe cyemeye kumpera umwana ishuri kandi uyu mwana kumwakira njye nkunda kubwira ngo kwakira aba bana bo ku muhanda ni ukwiyemeza kuko icya mbere ubuzi ko ashobora gukora ibibi birenze ariko hamwe no kwihangana ukiyemeza ndabashimiye rero ko bemeye kumwakira bakarenza amaso ibyo umuntu aba yibwira bakamuha uburere bwiza akabari no gutsinda neza reka tubuhe umwanya atuganize tuguhaye ikaze kuri cyane Inzahuke murakoze cyane kumpa ikaze nanjye biranshimishije kubana namwe iyi ni cyane rero inyuraho ngo abantu bari barazahaye babyemera ko bari inzari kuzahara rero ni ukunyura mu bintu byinshi bitandukanye bizahaza umuntu umwana we ntiwigeze uzahara oya hari umuntu utazahara kuri ino si dufite ubuhamya bukomeye cyane nk'abanyarwanda ntawe utarazahaye gusa imana itugirira ituba hafi tukabasha gukomeza tukazamuka ibyo biba byaradufashe twarahuye nabyo bibi tukabasha kubivamo neza tukabivanamo n'isomo ridufasha gukora ibyiza mu buzima imana ishimwe cyane ati nayo yari yarazahaye kristo aramuzahura abadukurikiye nibwo bwa mbere bakubonye kuri kamera zacano Inzahuke muri bande imirimo mukora muri iki kigo murerera mu uyu mwana wacu murakoze cyane amazina nitwa Ndezira Dukunda Gabe nkaba ndi umuyobozi wungirije ushinzwe imyitwarire muri ekore segonderi isumbaho mbana n'uyu muhungu wanjye neza cyane Imana ishimwe cyane nkuzaniye keza kandi ndaje mbabwiza ukuri kamaze hafi umwaka ibiri atiga umwana wo ku muhanda mubazanira wenda mbere yuko twinjira mu myitwarire yo kunitwaye muri iyi minsi nk'umuntu mubana umunsi ku munsi mwumvaga bimeze gute kumva ngo mwakira umwana wo ku muhanda mugiye kumushyira mu bandi bana yewe aho rwose sinkubeshye buriya umuntu akubwiye ngo n'umwana avuye ku muhanda ugira amakenga uravuga uti ese buriya yaba afite ya mico dusanzwe tubona ku muhanda y'abana b'inzererezi ariko ngiye mu buhamya natangira uyu muhungu wanjye nasanze ari umwana navuga ngo Yesu yagendereye arahinduka sanga ni umwana ufite intego
kumufasha kugera kuri iyo ntego kandi nizera yuko nayo azanayigeraho ku buryo yabipanze. Mu buhamya rero namubonyemo akiza hano navuga yuko ari umwana wisanzuye. Ni umwana wisanzuye utashobora kuguhisha icyo ikimuri ku mutima. Niba babayemo arakwegera mukaganira, yaba hari ikindi kibazo afite akakwegera. Kandi ikindi namushimiyeho ni umuntu ufite plan agenderaho, akavuga ati njyewe dore uko niga nuko ndashaka kuzagira aya manota kandi ntagacika intege. Icyo yemeje akigeraho. Imana ishimwe cyane rwose. Ntago turi bujye kure n'amasaha ngo yamufashe keza ngo arashaka kujya kurya umutanzaniya ngo ni wako. Ku masomo dore ko iki gihembwe yagizemo ikibazo kinini cy'uburwayi, nubwo biroteze taraza ari kubona ari gukurikira amasomo. Guta igihembwe cya kabiri, cya mbere mwaduhaye ubutumwa bw'amabirote turabubona, ariko icya kabiri nubwo amabirote mutarayaduha, ariko nk'umubyeyi umurera urumva afite amatsiko. Hanyuma y'uburwayi amakorosi yose nakoze nza kumureba mujyana kumuvuza mugarura, ubona nabwo biri kugenda biragenda no mu burwayi. Rega gura no mu burwayi nabwo yabaye intwari. Yabaye intwari kuko nge twari turi kumwe, nkajya tukajya tuba turi kumwe tuganira, nkamufasha rwose mu bishoboka. Ndetse na nyuma yaho rira hagarukiye, Imana yamugiriye neza ntiyongera kurwara rwose. Nabyo nibyo gushima Imana, ntabwo yongeye kurwara. Ubundi musaba yuko agomba gukorana umurava. Yaranyemereye nijoro ariga, ababashije gusobanuza arasobanuza. Nkagenda mubaza uko amasomo arimo yatsinda mu bizamini, kuko urumva hari ama evaluation atabashije gukora, yakoze abandi barayakozewe, nunaka bifatanya n'ibizamini. Ariko nkamubaza ati se nta mpungenge ufite? Ati ntazo rwose, ndabona ibintu birimo bigenda neza. Wenda ntago mvuga ngo umwigisha amasomo ngemba ndeba imyitwarire cyane, ariko ndamuhamiriza yuko rwose hamwe n'Imana azazana amanota meza. Imana ishimwe cyane. Nanjye urugendo mba nakoze ndumva rubatari urw'ubusa. Nanjye numva nk'uko nabyemeye, uzarinda urangiza CZM utagenda muri Kwasiteri, nkora urugendo nkava i Kigali kugutora. Gotera haleluya, haleluya. Ngo yabaye na pasiteri muri iminsi mu kigo. Uyu muhungu wawe ni pasiteri? Ni pasiteri. Urumva abana 800 bamugiriye icyizere, akaba umwe mu bahagarariye groupe protesta, akajya imbere akatubwiriza tukihana. Ba bana twari dufite bafite imico mibi bagahinduka. Ni pasiteri ahubwo bizamuhame. Amen. Nitwasoza, ni igihe gikomeye abana baba bavuye ku ishuri bagiye gusubira mu miryango mu biruhuko, kandi usanga benshi bahangirikira. Ni ubuhe butumwa waha abana, kuko hari abo tutabasha kugeraho bo mu bipangu ariko bafite za smartphone bakurikira neza social media? Ni ubuhe butumwa wabaha nk'umurezi, nk'umubyeyi ubana nabo umunsi ku munsi ku mashuri, tubufatanya n'uburyo wabwira ababyeyi bakwiriye kwakira abana? Murakoze cyane. Ubutumwa nabaha ubwa mbere ni ukumenya yuko ari abanyeshuri, kandi kujya mu kiruhuko ntibivuze yuko barambitse kuba abanyeshuri. Kuba umunyeshuri rero bivuga ibintu byinshi. Amasomo bafite ntago ahagaze, ahubwo arakomeje. Ni umwanya mwiza wo kongera gusubiramo neza ibyo bize, bakabinonosora, bakazagaruka ku ishuri bafite intego. Intego yabazanye ni iyo gushaka amanota bagatsinda. Icya kabiri, turi muri monde ifite ibintu byinshi bidukurura. Ntago twakwirengagiza izo social media zikoreshwa nabi. Bazikoreshe ahubwo bavuye mu bumenyi. Ntibatwarwe n'ibiyobyabwenge cyangwa ubusambanyi, inzoga zateye iki gihe. Ababyeyi nabo icyo nshaka kubabwira, bikwitaza abana babo, ahubwo nibabegere bamenye abana babo bari mu biki. Kuko buriya muri ino si abantu benshi basigaye bakunda amafaranga kurenza urubyaro rwabo, bakirirwa inyuma y'amafaranga, ariko ntibahe umwanya abana babo. Nibatwemerere rero abana bababone, baganire nabo.
burya abacu umugani mu kinyarwanda ngo utaganire na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze kandi bahe n'umwanya ijambo ry'Imana kuko ibyo bintu byose Imana yitabijemo byose bimfabusa murakoze cyane ya natwe turakoze kandi turishimye kubana na Keza n'umurezi wiwe umuyobozi ushinzwe ibya discipline mu kigo biratunejeje bivuga ngo tumukura ku muhanda yatubwiye ngo ijwi ryara nahindutse ngo basiga avuga neza muri bimwe rero dukunda Kristo nuko nijwa rugorora Imana ishimwe rwose ikivugo cyane ikihe ikivugo cyanjye ariko uko iminsi igenda yicuma ngenda nongeraho ibindi ubu gisigaye kiyobowe n'ibyiza gusa ariko nyine ubundi rero kuri cyakindi ubundi n'ibindi byiza nabyo bishye ndi rutagwabirwa ngana ishuri rwa Semukana n'inshimira ko muri imbere njyanwa no kutarangarwa Semwanditse ibyo kuraranga amaso nabihara batagira ikinyapfura ndiso gukorana umurava Ikaramu yanjye utikanga kuna bana nipfundapfundika amasomo nipfundapfunda ibisubizo ijyanwa n'abakosozi iyo mara make muranyisha amanota meza bayita mutanetereza abakuru mwatera guma urumva ko bizaza iyo mwarimu dukurikiye rero ahangaha ni Inyamagabe isumba aho Keza yiga ari kumwe n'umurezi we batubwiye byinshi uburyo Keza ari gutsinda amashuri nuko ari kwitwa urumva ko yamaze kuba na pasiteri shimiye imana imbere y'abadukurikiye kuri kamera z'Inzahuke ko nanjye ntaruhiye ubusa gufata umwana wo ku muhanda akoresheje ibiyobyabwenge akaba yarahindutse akaba ari umunyeshuri mwiza ejo hazaza azagira urumumaro igihugu ndetse n'umuryango wiwe biranejeje muyobozi ntituvunikira ubusa oya n'Imana irahari kandi turerera igihugu n'Imana yo ikazi kongeraho reka tujye dushima Imana amen rero turabashime Imana y'amahoro ibaho umugisha naho ubutaho turakora subscribe turagusaba kuyikora naho hatukurura akora akazogera kaza nako ukagakoraho comment share ku bandi ubudushyigikiye Imana y'amahoro ibaho umugisha mwishimi izina rya Yesu amen.